hanyuma reka twerekeze mu Misiri, mu gihugu cya Misiri, ariyo bagenzi bacu Rugaju Regan ndetse na Mugaragu David. Icyo twabonye ku munsi w'ejo ma update bagiye baduha nuko hari imyitozo yakozwe mu Misiri. Reka twakire David Mugaragu ndetse na Rugaju Regan. Mugaragu, mwaramutse, n'amahoro. Shikamo shikamo. Malahaba malahaba. Mumeze neza se? Tumeze neza cyane. Ako umuntu wakoze kwa tumuntu sha. Radio muyinde. Nsuko wagira ngo turi cyane. Radio muyinde. Mbona kwa tumira uta radio. Kwa tumira. None se ni uta radio. None se iri studio iri Cairo. Bashatse bagwana amakuru kayasomera aho ngaho. Cyane cyane. Urumva kwizigi ku mashusho tujya tugira outside broadcasting cyangwa se Obivan yego bikitwa ngo ni televiziyo tuba twimuye. Iyi rero nayo ni radio tuba twimuye. Kumurumva ko turumvikana neza, amajwi ndabumva neza muri studio, nanjye muranyumva neza. Hanyuma ikayiro muramutse mute, ikirere cyaho kimeze gite, mwakimenyereye, tunyuriremo muri rusange entourage, aho uhagaze, ibyo urimo urabona imbere yawe ndetse n'ikirere. Navuga ko ikirere cya hano ab'i Kigali nibumva degre Celsius turiho barumva ari bidasanzwe, kuko ubu tuvugana turi kuri degre Celsius 35 z'ubushyuhe. Ikigali tusigaye tugera kuri 31 bikaba rekoro, rekoro ni 32 bikaba rekoro byakabije. Ariko ubungubu umuntu witwa Rigane usanzwe utinya ubushyuhe yaririjije ariko yamaze kubimenyera. Rigane, babwire ubushyuhe wamaze kubimenyera. Umeze neza abantu bari Kigali? Riga ni mwana wa mama, uraho? Umeze ute Lorenzo? Kuri ubwo bushyuhe umaze kunywa litiro nka zingahe za ji? Ntegereza ko umaze ijerekani ya Mojito, Virgin Mojito. Ahubwo amazi buriya niyo tunywa cyane. Hano hari amazi kabisa, buri kanya umuntu aba yirenze uducupa. Noneho muri iki gihe rero twanaje ngo hadashyushye cyane twe, kuko baratubwira bati iyo muza mu gihe cy'ubushyuhe bwa nyabwo byari kuba ari ibindi bintu. Wibaze ko umuntu arara yambaye ubusa kompuritiri burundu kabisa, babyita buri ntushaka no kwikozwa n'agashuka, ntibibaho. Ubwo uribaza ni nijoro, uribaza rero ku manywa uburyo aba hameze, harashyushye cyane kabisa. Hanyuma se kantine iracyabaho hafi. Oya, baretse gato ibya kantine. Narahibagiwe. Urayishakira iki ruganda? Uravuga ikinyarwanda mugufiya. Uriya murenge wa Kalisa. Ntukibikoze. Icyo nakubazaga. Kubona abana upakiye. Upakira imyenda ngo za dry cleaner. Abana gura amakoti, abana gura amashati. Hari isengeri wibutse? Narayitwaye ariko ahangaha n'ubundi ntago nazanye nyinshi. Mugaragu niwe nabonye wazanye nyinshi. Urumva ni ikibazo cyo kutagenda ahantu cyangwa mbwira Lorenzo bose amushakira indege agende rimwe. Ubu Lorenzo ari kuba yazanye bya bikoti bye by'umusanze n'ubu arabyambaye. Ndakwiyamye kwiyamye rwose. Yes, hanyuma wari utubazaga ko ikigo kimeze. Na twarahibagiwe, tumaze igihe hanerega twaratuye. Amarembo barayimuye, muzigaye mwinjira mu rubavu rw'ibumoso rw'inzu. Okay. Ubwo buracyari Kacyiru cyangwa ni mu mujyi? Kaje tubwira amakuru ya hoteli. Reka twitwiryaho wetwirataho. De Jangwani, Semaji, reka Jangwani nawe abanze basuhuze. Jangwani Musemaji. Yes, kwizigira Grand Frère. Musemaji wa Club Giant. Iyi ni Club Giant kabisa. Ugenene ni kama nyumbani kweli? Iyi shorono nibwo bigiye kuba ugenini kama nyumbani. Are yari nyumbani kama ugenini. Wale wapokea vipi? Tumeze freshi, abasore bariteguye.
abafana bariteguye staff technique nuko ikibazo gusa gisigaye n'ibyandi byo mu giswahili ngo ni swala lambda swala lambda hanyuma icyo mubaza kimwe jangwa yes ndako abantu baravuga bati kwe insinzi itabonekeye Kigali kweli ugenini utakuwa kama nyumbani forum ubona muri abo bakinnyi uko wababonye umuvugizi w'abafana abafana ba APR bari hano I Kigali mu Rwanda n'ahandi hirya no hino ku isi bashira impungenge ntagihunga bakwiriye kugira igihunganje kuvuga ko cyataba gihari naba mbeshye ariko nanone ntabwo bikabije shingiye ku mpamvu runaka kuva Darikonovic yafata ekipe ya APR nta kipe n'imwe irinjiza ibitego bigera muri bibiri mu izamu rya APR keretse match ya Simba gusa nayo yari amikara kishakisha ariko kuva icyo gihe kugera uyu munsi nta kipe n'imwe iragira kapasite yo kwinjiza ibitego bibiri mu izamu rya APR cyangwa se ngo APR ibure igitego habaye iminota 90 hasigaye indi minota 90 nibyo koko twakiniraga imbere y'abafana bacu ariko ubu ngubu bimeze ko n'ubundi turaba dukinira imbere y'abafana bacu hari abafana bagera muri 27 bamaze kugera I Cairo nkwibutsa ko piramide ifite abafana 7 muri abo 7-5 ni umugabo n'umugore n'abana be 3 niba abafana babicaye muri tribine ni abafana 2 urumva n'ubundi turaba dusa nkaho turi mu rugo mu buryo bwa public nubwo wenda bitarabingana n'ibihumbi 45 byo ku mahoro yego ariko nano turaba tumeze nkaho turi mu rugo mu bantu b'abafana baba bari aho ngaho hari igihe abari abantu baba bikora business abanyeshuri ba kaminuza mwe mwavuye ino muri iyo delegation y'abantu b'abafana bakomeye hari ukuntu muteganya kuborganiza mukaborchestrating ku buryo wenda nubwo mwaba muri bake ariko mukazateringa mu bitugwa bakinnyi banyu cyane cyane ngira ngo amahirwe dufite ni uko abo turi kumwe bagera muri 12 n'abandi bagera muri 7 bari butugere uyu munsi stili n'ubundi n'abantu twari dusanzwe tubana muri ekipe hafi imifanire ya ekipe organizasiyo y'abafana bari basanzwe babibamo barabizi hari abandi bagera muri 15 twabonye bari n'abo stili nijoro twabonanye dukorera turi haso dukeya ni ikibazo nakubwiye ni swala lambda gusa nawe ubundi twe turiteguye turi tayari cyangwa uraho yes Lorenzo hanyuma nk'ikipe ya APR yabashije mu by'ukuri kwitwara neza mu rugo ntimwatsinze umukino birumvikana ariko kamemu mwagize igihe gihagije cyo kwishimira igitego cya mbere no kugiserebra mugaragaza urwego ruhambaye cyane mu mifanire nge nabaha coup de chapeau cyane vraiment ekipe ya APR ni ekipe imaze kugaragaza itandukaniro mu bijyanye no gufana izo sensation mumanukanye mu gihugu cya Misiri nka groupe y'abafana nubwo ari bake nka ekipe ya piramide idateye ubwoba cyane ejo bwaje yatubwiye ko n'abafana b'amakipe akomeye aho ngaho ba Arahiri ba Zamalek n'andi makipe akunzwe aho ngaho bari inyuma ya APR rugaje ejo arabitubwiye ni iki kintu noneho muraza kuba musunika abakinnyi kuva ku munota wa mbere donc gahunda mu kibuga iteye gute indirimbo ziraba ari izihe duhe kuri uwo mwuka aho gakeya mbere y'uko match ikinwa ku munsi w'ejo ngira ngo nkuko nari ndimo ndabibwira kwizigira twe twariteguye ejo twakoze ama repetition actually byari nko kongera kwibutsa gusa kuko n'ubundi nibyo twari tumazemo iminsi so rero nta kibazo na kimwe y'abafana dufite kuko turebye fisionema y'umukino ya match are uburyo yagenze nubwo byabaye kimwe kuri kimwe ariko ngira ngo byabaye by'umupira gusa byari kuba nka 2-0 3-0 urebye piramide igitego yateye mu izamu naryo shot on target gusa bari babonye mu mukino so twateye amashoti agera mu 8 hari okazi yabo arafinda muri box wenyine okazi y'amamadusi muri wenyine indi okazi ya Daudi yafashe ipoto piramide n'ubundi yari yahangayitse urebye rero uburyo yakinnye macale nibaza ko n'abantu bari folo mu gukipinga umupira ibyo bita ball possession ariko nibaza ko kaze ntabwo bigeze barusha nyinshi kuturusha nibaza rero ko uyu munsi ku munsi wo kwa gatandatu kwito
abasore badariko bazatanga akazi bazamahirwe amasa hanyuma siboko hanyuma mugaragu yes yes mutunyurire mu kwimyitoza ejo yagenze ni minota 3 yonyine ejo nibwo tuzabaho umwanya wo gusesengura match mwicaye rwose mwicaye tuzabaho iminota bizamera nk'ari kiganiro cy'akabiri tuzagikoraho ngaho mu misiri ego kwisigira akantu gato nababwira yego ni imyitozo yabaye ku munsi w'ejo kaze tubiganira na mugaragu yego rwose iya kipe abantu babonye Kigali niyo bashaka kuzongera kubona mu kibuga aha amasegonda 30 gusa yampaye sinzi niba hari ngo kugira ko bakora imyitozo arahari arahari good ukuntu rero bakoraga urabona abadefanseri bari usanzwe uzibane yego no kuvuga ngo reka mere mwizamu kaje Pavel nzira are mwizamu yego none ikipe imwe irimo kajeje kuri kabiri Claude kuri gatatu yego Clément akinana na Yunus umutima wa defense Tadeo Rwanga na Dauda bari muri iyo kipe bakina nkabugarira noneho mu ikipe yindi hakabamo ababa winga bari mu ruboneka na Jiliberi na Ramine Ba na Mamadusi uko rero babikora ni gutya abatoza afata ikipe nziza isatira akayatakisha defense ye nziza sinzi niba byumvikana yego yego noyango afata abadefanseri be n'abamediateri be akabashyira mu ikipe imwe none agafata na premeka we n'abawinga be n'umwataka we akabashyira mu yindi kipe bagakina 11 11 impamvu bikora gutya bavuga ngo abadefanseri banjye ndebe ukuntu badefanda bataka beza noneho ndanarebe abataka banjye ukuntu bakwataka abataka defense nziza noneho rero bagakina gutyo ubwo baramazane bakajya mu zindi ba muzungu bakagenda nyine babungana kugira ngo buzuze 11 11 ubwo nunganiho rigane gato kwizigira kuko yakoze imyitozo irimo plan A ndetse na B uko rigana bivuze nibyo yatangiranye ariko imyitozo yisoje noneho uwitwa Gilbert n'uwitwa Ruboneka bagarutse muri ya ekipe ariko noneho bo barimo barakina igice kiri nicyo cyo kudefanda ruvuga ngo bikwereka ko muri game approach y'umutoza ashobora kuba harimo kubanza gukinira inyuma hanyuma ikipe ikazacungira kuri Gerapid ndetse n'ama contre attaque kora ko ruvuga ngo imyitozo yasojwe babakinnyi 11 babanzamo uretse umuzamu Pavel Nzira utari mwizamu uwitwa Ramine Ba ndetse no witwa Mamadusi niwe bari muri ekipe twakwita B bikwereka ko ikipe abandi bakinnyi bose basigaye no gukina basa nabugarira hanyuma imipira bababonye bagasa nabo bari gukinira kuri contre attaque ubona ko umutoza afite izo plan A ndetse na plan B gutangira ashyira igitutu kuri ekipe ariko abona bidakunda agatangira no kwihereza uburenganzira cyangwa se kwihamagara agakina kuri Gerapide ndetse no ku ma contre attaque ya reka ibindi tuzabigane ku munsi w'ejo mwakoze cyane kuduha jangwana nawe muzamwegereza ejo gusa kwizigira nubwo tuzakurikirana ku munsi w'ejo reka dushimira abanyarwanda bari hano mu gihugu cya Misiri kubera ko muri byinshi byatwagiye tubona hano uburyo bwa connection uburyo kubona izi za network n'ibiki hari abanyarwanda bagiye babidufashamo niyo mpamvu twagomba kubashimira ndetse tukabatera icyotezo wa mugani wa Lorenzo by'umwihariko nk'umusore witwa Iradukunda Bukari kubera ko yaba aba bantu yaba ekipe yose yaba abantu baje nyuma numwe mu musore wagiye udufasha cyane cyane kudukonekta yaba kubona transport yo hanze yaba abantu kubona amarumu yo hanze yaba kuva ku kibuga cy'indege ndetse yebazana no ku mahoteli na byinshi bigiye bitandukanye uno musore twe Iradukunda Bukari ndetse n'abandi banyarwanda baje ku munsi w'ejo ku myitozo nabo gushimirwa ndetse ubwo nabo bakavuga ko bagomba no gushishikariza abandi banyamisiri baba hano ejo bakazaza kuba inyuma y'ikipe ya APR ikinara ikipe ya Pyramid urakoze cyane mugaragu